Aha ni Kigali? Aha ni Kigali. Yesu uramuzi? Hano turi mu bya Kayizari, turi kuganira akazi. Akazi uragashaka cyangwa ntugashaka, biroroshye. Ko naguhaye akazi ngira ngo mbafashe, none ko ibibazo byabaye ibibazo muri bwoko ki? Mbonye uri kubyinana n'ingurube, imbwa arizo zikuririmbira, zinagukomera amashyi. Nyuma y'ibyo numva ijwi, nutaba amaso uzatoragura amashashi. Sha ibiri kwa mbere ni byinshi. Sha noneho reka nkubwire. Umva mani, ariko se mani uriya mupepi wanyu. Oya, ibintu byose ndabishaka biri detaye. No. Ariko bisaba abana baba bakeneye kumenya Imana no kuba mu miryango. Ubu twarababaye, ubu umubumbe watubanye imyota. Iyo si imico y'umukobwa w'u Rwanda. Agakiza kakunanire n'indangagaciro z'umwari w'u Rwanda zikunanire. Mfite umugore w'umusirimu uberanye nanjye. Uzi yuko ineza nk'umuntu yagiriwe atagomba kuyihererana, agomba kuyigirira abandi. Noneho Beata atari rubanda akara ko mu mara yawe. Ndebe.